iryo barura rya mbere ryabagiye ku irini yari umutware wa Siriya bose bajyaga kwiyandikisha buri muntu mu mujyi we Yosefu nawe ava mu mujyi wa Nazareti ho mu Galileya ajya mu mujyi wa Dawudi witwaga Betelehemu yo mu Yudeya kuko yari uwo mu muryango wa Dawudi agira ngo abarwe we n'umugore we Mariya wari utwite nuko bagezeyo umunsi wo kubyara uragera abyara umuhungu we w'imfura amworosa utwenda amuryamisha mu kavure kuko nta wundi mwanya ukwiye bari babonye aho bacumbika muri ako karere hari abashumba barariraga amatungo yabo ku gasozi nuko umumarayika wa nyagasani abahagarara iruhande ikuzo rya nyagasani ribasesekaza urumuri maze bashya ubwoba marayika arababwira ati mwigire ubwoba kuko mbazaniye inkuru nziza ikomeye cyane izashimisha umuryango wose none mu mujyi wa Dawudi mwavukishije umukiza ari we Kristu nyagasani dore ikimenyetso kimubabwira urasanga uruhinja rworoshye utwenda ruryamye mu kavure nkuko ako kanya inteko y'ingabo zo mu ijuru yifatanya na wa mumarayika basingiza Imana bavuga bati Imana nikuzwe ubushorishori bw'ijuru kandi munsi abikunda bahorana amahoro iyo ni ivanjiri ntagatifu.